Umva we, ngo na hano hantu bahita mu Gihene. Rero njye nzi ko hari Igihene kiri hirya iyo ngiyo, urenze mu midugudu yo kwa Beneri, yo mu mudugudu muri ya Beneri, ariko na hano ngo hitwa mu Gihene. Iyi ngo na hano hitwa mu Gihene pe. Hano hantu rero, uzi ko iyo ugeze hariya hirya, hariya ukomeje muri kano kayira, uri bubone akayira, aka kayira ukakanyuramo ukagakomeza, urabizi yuko uhita uhingukira ahantu bita ku Kabasaza. Ku Kabasaza Igikondo murahazi? Ku Kabasaza, ku Kabasaza rero, aho hantu reka mbabwire. Dore akayira kadeviyamo, dore ngaka akayira kadeviyamo hano ibumoso, iburyo, oya, iburyo, hano kuri kino giti, hano kuri kino giti. Aka kayira niko kagenda aho bita ku Kabasaza. Aka kayira aka ngaka niho bita ku Kabasaza, naho nzahabereka ubutaha. Ariko hano hantu naho bahita ngo ni mu Gihene. Urabona rino shamba, umanutse hepfo hasi, naho bahita ngo ni mu Gihene. Mu Gihene cya hehe rero? Mu Gihene cya Gikondo. Ariko mu Gihene cya Gikondo hatandukanye no mu Gihene cya hehe, cyo mu midugudu ya Beneri. Iyi naho ngo hari Igihene. Mu gihe Igihene cyo mu midugudu ya Beneri cyo kirubatse, harimo amazu atari makeya, harimo amazu menshi. Mu gihe noneho mu Gihene cya Gikondo ho bahakorera siporo, niho ari ku Kabasaza. Ariko ku Kabasaza ho maze kuhagera pe. Yego, ku Kabasaza haragoye, haragoye rero, haragoye ku buryo ebana kugira ngo uhakore amaturu, uhamanuke uhazamuke, amaturu nk'angahe, nk'atatu, uba ufite igihaha kabisa, ufite igihaha. Ebana urabona ko uko i ishinze niko naho hashinze. Hano rero ni mu Gihene. Ni ukuvuga ngo jye nari mvuye mu Gihene, ubu ngubu hano hantu mvuye, iri shyamba uri kubona hepfo ni Igihene. Ariko utagira ngo mu Gihene rero ngo ni ahantu kure ngo utashobora kugera. Dore ubu ngiye kugera muri rond-point. Dore cya cyapa cyo muri rond-point kikwereka ko ugiye Regional Stadium, uwundi muhanda nawe ukazamuka ku Irebero. Iki ni icyapa ndi kukwereka. Reka nikomereze, mu kanya ndakwereka muri rond-point, mu kanya nkwereke wa muhanda ugenda kuri Mwana Ukundwa, mu kanya nongere nkwereke na Simba ya hehe, yo kuri wa muhanda ujya kuri Mwana Ukundwa. Baba we, mbega ibintu bisakuza! Uri kumva? Dore ubu ngeze mu muhanda w'ikaburimbo wawe, ni cya kimiri de soutènement kimwe cyo kuri rond-point. Kuri rond-point, umuhanda umwe uzamuka ku Irebero ku gisirikare, uwundi muhanda uzamuka hehe? Uwundi muhanda ugenda hehe? Ugenda kuri Mwana Ukundwa, ugakomeza ukagenda hehe? Mu Miduha. Rond-point dore ngiyi, rond-point dore ngiyi rwose. Ubu wa muhanda uzamuka ku Irebero dore nguyu. Urabona aka ka rond-point karakeye, hari ukuntu kaba gakeye. Dore wa muhanda ugenda hehe? Mu Miduha. Wawubonye? Utagira ngo mu Gihene cya Gikondo, ngo Igihene kiri ahantu kure y'umujyi. Reba uwo muhanda, urabona ukuntu reba Simba noneho, Simba noneho mu midugudu.